wanyujuje indirimbo. Nitwa Prosper cyangwa Prosper Nkomezi. Ndakijijwe nsengera muri Zion Temple. Nkaba ndi umuririmbyi. Nabitangiye 2014 kugeza uyu munsi. Nkiri muto nakundaga muzika cyane, ariko nta na rimwe nigeze ntekereza kuririmba. Ku buryo nafata ahantu nabaga mu cyaro, nafataga ijerekani nkarigira bafure, nkaritobora, nkaripfumura, ngashyiramo karage kugira ngo bivuge basi. Urumva ni ibintu byari binyuma, ariko ntaratahura ko mfite impano yo kuririmba. Ariko naje kubitahura neza 2014, aribwo mbyinjiramo neza. Noneho hari umwanko wanyishaga gucuranga, noneho niwe wampaye wandemyemo icyiza, arambwira ngo uzi kuririmba. Yararirimbye mu rugo ndirimbyeho arabiramutungura, arambaza ngo ese uzi kuririmba. Ambwira ati nari ngerageje gusa nabyo nzi. Aratungurwa cyane, noneho ahita amfata atangira kuntoza. Nuko nabitangiye mbyinjiramo neza wese. Ibasa gukora ibiruta cyane, ibyo twibwira nibyo dutekereza. Ya nahereye ku ndirimbo yitwa Sinzahwema, ni nayo nitiriye album yanjye ya mbere, ariko abantu benshi bajya bayita ngo Wamamara. Nkiyisohora mu by'ukuri ni indirimbo yaje ishimangira ko ari igihe noneho cyo gutangira umuhamagaro nka kariyeri, kuyikora nka kariyeri. Ariko muri njye nari ntarabitahura neza, numva ko ari mesaje Imana ikishijemo kugira ngo izafashe abantu benshi, ariko ntariyumvamo ko natangira kariyeri. Ndayikora abantu bayakira neza, ndetse nageraga ahantu ngasanga bari kuririmba batazi ngo ni iyande. Narayisohoye, kuko narayisohoye abantu bayakira neza cyane, ku buryo hari umuntu twasenganaga icyo gihe arambwira ngo nanayisohoye ari nko kuwa gatanu, arambwira ngo ahantu nasengeye muri church indirimbo bayikoresheje, ngo hari hasibye umunsi umwe gusa. Aho bintera imbaraga, mbona feedback nyinshi cyane z'abantu, noneho bituma noneho ngira imbaraga zo gukomeza gukora n'izindi ndirimbo. Ndi gukora kuri album yanjye ya kabiri, nteganya ko bidahindutse mu kwa gatanu yaba yarangiye nayishyira hanze, uwayishaka wese yayibona. Nifuza kuba umuhanzi w'isi n'amahanga, atari abantu gusa bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ahubwo ibihangano dukora bikagera ku isi yose, n'aba muntu utabasha kumva Ikinyarwanda yumva urundi rurimi akaba yabasha kumva ibihangano Imana yaducishijemo no mu zindi ndimi. Mu mirimo yawe ni ukubashimira ko bahora badushyigikira. Iyo twakoze ibitaramo, umuntu ufata umwanya we akajya kumva indirimbo zacu akazisharinga, ni abantu b'agaciro cyane ku murimo dukora. Imana ibahe umugisha mwinshi, kandi ndanabifuriza umwaka mushya muhire. Oh,